Muri Bibiliya yera mu gitabo cya Malaki igice cya gatatu uhereye ku murongo wa mbere kugera kwa kabiri haranditse ati "Dore nzatuma integuza yanjye izambanziriza intunganyiriza inzira umwami mushaka azaduka mu rusengero rwe kandi n'umwe y'isezerano mwishimane dore iraje." Naho muri Yesaya igice cya 40 umurongo wa gatatu haragira hati "Nimwumve ijwi ry'urangurura ngo nimutunganyirize Uwiteka inzira mu butayu mugororere Imana yacu inzira nyabagendwa mu kidaturwa." No mu gitabo cy'ibyahishuwe igice cya 17 umurongo wa gatandatu mbona ko uwo mugore asinze amaraso ya bera n'amaraso y'abahowe Yesu mubonye ndatangara cyane. Uyu ninde bavuze ko asaza agategura inzira y'uwundi na uvugo. Mu buzima bwa hano mu isi umunagira urugendo agomba kugenda ushobora kuba rugufi cyangwa rurerure, ubuzima bushobora kuba bwiza cyangwa bubi. Uko byagenda kose inzira ya muntu igomba kubera abandi inyigisho mu buryo bwose y'irwa gihumeka. Kujya mu ijuru ni urugendo rwo mu bugingo bisaba umunsi ku munsi kumenya aho uvuye kugira ngo umenye iyujya. Ibi byose bifatanye bikora amateka ajyana amateka ya Yohana. Iki ni ikiganiro isi n'ibihe. Bahaye ikaze. Ku ngoma ya Herodi umwami w'Yuda hariho umutambyi witwa Zakariya wari ufite umugore wo mu bakobwa ba Aroni witwaga Elizabeti. Bombi barabakiranutse imbere y'Imana bitonderaga amateka n'amategeko y'Imana, gusa nta rubyaro bagiraga kuko Elizabeti yari ingumba kandi bombi bari bageze mu zabukuru. Baje kwimukira i Yerusalemu ahaniho Zakariya yakomereje umurimo we w'ubutambyi. Mu migenzo y'abatambyi mu rusengero bo muri Yerusalemu bamaraga icyumweru bakora umurimo wakorwaga kabiri mu mwaka n'abatambyi ba buri muryango, aho bacanaga icyotero cy'imibavu cya zahabu aheraho ubutoro bw'Imana. Ni mu rusengero maze akazamuka umwotsi bavu wasamukanaga n'amasengesho y'Abisirayeli bijya imbere y'Imana. Uko niko na Zakariya yabigenje, amasengesho ye yerekezaga ku kuza k'umucunguzi. Mu kanya gato ijuru ryohereza intumwa marayika w'Imana Gabriyeli aramubonekera amubwira ko amasengesho ye agiye gusubizwa. Marayika yaramubwiye ati "Witinya Zakariya, kuko ibyo wasabye byumviswe. Umugore wawe Elizabeti azakubyarira umuhungu uzamwite Yohana. Azakubera umunezero n'ibyishimo kandi benshi bazanezerwa no kuvuka kwe, kuko azaba mukuru imbere y'umwami Imana. Ntazanywa vino cyangwa igisindisha cyose kandi azuzuzwa umwuka wera kiva mu nda ya nyina. Benshi mu Bisiraheli azabihindurira ku mwami Imana yabo. Azagendera imbere yayo mu mwuka n'ububasha bya Eliya, asanganye imitima ya ba se n'iy'abana n'abatumvira Imana. Azabayobora mu bwenge bw'abakiranutsi, aterure ubwoko bw'abatunganirijwe umwami Imana." Ahangaha bisa nkaho Zakariya yari yaratakaje ibyiringiro byo kubyara, bityo byaje gutuma ashidikanya ku byo marayika yaramubwiye. Marayika yaramubwiye ati "Dore uragobwa ururimi kandi ntuzabasha kuvuga kugeza ku munsi ibyo bisohoreye mu gihe cyabyo." Abantu bategereza Zakariya batangazwa n'uko atinze mu rusengero, maze asohotse ntiyabasha kuvugana nabo. Bamenya yuko hari icyo yerekewe mu rusengero, akajya bacira amarenga akomeza kubikiragi. Nyuma y'ibyo Elizabeti umugore we asaminda abanza kubihisha amezi atanu. Nyuma y'igihe indi maze kuba nkuru yaje kubihishura muka Yosefu Mariya w'i Nazareti wari inshuti ye magara wari waraje kumusura. Mariya nawe amubwira ko atwite inda kandi nta mugabo yigeze ahura nawe. Hagati y'inda ya Elizabeti yaratwite n'inda ya Mariya w'i Nazareti harimo igihe kingana n'amezi atandatu. Igihe cyarasohoye Elizabeti abyara umuhungu, abaturanye be na bene wabo bumvise yuko umwami Imana yamugiriye imbabazi nyinshi bishimana nawe. Umwana wasezeranyijwe akimara kuvuka ururimi rwa se ruhita rugobotoka, aravuga ashima Imana. Uwo mwana bamwita Yohana nk'uko marayika Gabriyeli yari yarababwiye. Arakura agwiza imbaraga z'umutima. Ku cyemezo cye bwite yitoranyiriza kwiturira mu kidaturwa ni mu butayu, aho guhitamo umunezero n'ubukire mu by'ubuzima. Yishimira imibereho iruhije yo mu butayu. Yahoraga mu ruhu rw'ingamiya nirwo yambaraga. Ibintu byose byari bimukikije byoroheje imibereho ye yo kwicisha bugufi no kwihangana. Abenshi bo muri icyo gihe cye babonaga ibyo, bavugaga yuko yiyanga atikunda. Mu mwaka wa 25 Yohana atangira kwigisha akabifatanya no kubatiza abantu muri Yorodani ahera i Yeriko. Benshi mu bamwumvaga bavugaga ko atari umwigisha gusa ahubwo ari n'umuhanuzi. Bamwe bamwitaga Mesiya, abandi bakamwita Eliya. Abantu baturukaga impande zose baza kumva inyigisho ze kuko zari zitandukanye cyane n'iz'abandi. Abahereza bitambo bumvise ibya Yohana abahinda umushyitsi, batuma intumwa ngo zimubaze niba yaba ari Mesiya wahoze uvugwa yuko azaza. Maze Yohana arabasubiza ati "Mugende mubwire basobuja ko mwumvise ijwi ry'umuntu uvugira mu butayu umuhanuzi rivuga riti mutegure inzira za Nyagasani, mutegure umuhanda w'Imana. Uwo Mesiya uje sinabasha gupfundura udushumi rw'inkweto ze." Tariki ya 14 Mutarama nibwo Yohana yabatije Yesu. Nyuma yo kubatiza Yesu yakomeje kwigisha inyigisho zo kwirinda ruswa ku bayobozi no gufasha abakene kandi zanyuraga benshi. Abenshi bakomeje kumushidikanyaho yuko yaba ariwe mwami Mesiya wahoze uvugwa uje gucungura abantu. Ibi nibyo byaje kurakaza cyane umwami Herode maze aramufunga. Hashize icyumweru afunzwe, abigishwa be bigira iwabo ariko bakajya baza kumusura bakamubwira amakuru ya Yesu.
Yesu. Kuri Yohana yarabayeho nabi muri gereza ari hafi yo gupfa, bisa nkaho umurimo we warurangiye kuko yari yaraje gutegurira inzira Mesiya. Ku munsi w'isabukuru y'amavuko y'umwami Herode, ararika abatware be n'abatware b'ingabo n'abakire b'i Galileya ngo baze mu birori. Igikomangomakazi umukobwa wa Herode araza arababyinira Herode n'abashyitsi be, barishima cyane. Umwami niko kubwira umukobwa we ati, "Saba icyo ushaka cyose ndakiguha." Aramurahira ati, "Icyo usaba cyose ndakiguha, kabone n'umugabane wa kabiri w'ubwami bwanjye ndawuguha." Umwana arasohoka ajya kubaza nyina ati, "Saba iki?" Nyina aramusubiza ati, "Saba igihanga cya Yohana Umubatiza." Muri ako kanya umwana agaruka aho umwami ari n'ingoga, aramusaba ati, "Ndashaka kuma nonaha igihanga cya Yohana Umubatiza kumbehe." Umwami agira agahinda, arababara cyane, ariko kuko yari yabirahiriye imbere y'imbaga nyamwinshi aranirwa kukimwima. Uwo mwanya atuma umusirikare amutegeka kuzana igihanga cya Yohana. Umusirikare aragenda amwicira mu nzu y'imbohe, azana icyo gihanga cya Yohana kumbehe, agihuwa umwana na wagishyira nyina. Ibya Yohana birangira bityo. Mu buzima bwa Yohana yahuye na Yesu inshuro imwe gusa, ni igihe yamubatizaga, ntabwo bongeye guhura. Mwakoze kubana natwe muri kino kiganiro. Iki uyu munsi naho tugisubiki. Ngenda Hakizimana Yemi. Shalom.